Red Blue JD. Les mythes et légendes. Les mythes et légendes. Quand la réalité dépasse la fiction. Dépasse la fiction. Les mythes et légendes. Les mythes et légendes. Inkuru nyinshi zo muri Bibiliya cyangwa ibindi bitabo by'iyobokamana zikunze kuba zigaragaza ubuhangage bw'isumba byose ku buryo muri zo hari byinshi ubwenge bwa muntu butabasha kwiyumvisha. Ibi nibyo benshi bita ibitangaza by'Imana yakoze irinda ubwoko bwayo, ibindi bamwe bakabyita amayobera matagatifu. Izo nyito hari ubwo zituma benshi batanafata umwanya na muto wo kwibaza kuri izi nkuru ngo umuntu ashaka gusobanukirwa niba koko ibyo byarabayeho n'aho byaba byarabereye neza neza mu bice bizwi none. Kuri bariko abahanga yaba mu myizerere cyangwa se religion cyangwa se nanone abandi bahanga basanzwe bagerageza kureba uburyo bwa nyabwo koko niba ibyo abantu babwirwa n'inyandiko ariko byagenze koko no gusobanukirwa n'ibyo abantu ba kera batashoboraga gusobanukirwa neza. Mu bitangazo bitandukanye bivuga mu gitabo cy'Imuka Misiri ari nacyo Bibiliya zera zita kuva, mu ndimi z'amahanga bakacyita Exodus cyangwa se Exode, igikomeye cyabaye n'ipfundo ry'ukwizera kw'Abayisirayeli ni igitangazo cyabambukije inyanja itukura. Bibiliya ivuga ko Abayisirayeli babanje gutunganya Musa bamubaza niba yarabazanye gupfira ku gasi mu butayu nk'aho muri Egiputa nta mva zari ziriyo, ariko bidatinze Imana ikoresha Musa arambura inkoni ye ku nyanja icikamo kabiri bayinyuramo yumutse rwose, ariko abarwanyi ba Farawo babakurikiye barohamamo bose nyuma y'aho amazi yasubiriye mu mwanya wayo ku itegeko ry'Imana. Mu kiganiro mbitse Legende cya none mu nkundire tugaruka kuri iki gitangaza cyo kunyura mu nyanja yacitse mu muhanda w'umutse unyura hagati y'inkuta ebyiri z'amazi birenze ubwenge bwa muntu. Nyamara ubushakashatsi bwa vuba hari byinshi buvuga bisobanura impamvu yo gushoboka kw'iki gitangaza binyuze mu buhanga busanzwe buzwi none. Turagaruka kandi ku hantu nyirizina ibi byaba byarabereye ndetse n'ibindi bimenyetso bivuga ko ari simusiga byemeza ijana ku ijana ko koko Abayisirayeli bambutse inyanja itukura nta shiti. Nitwa Trésor Pierre Charles Ndayisenga, iki ni kiganiro Mythes et Légendes. Abizera Imana bakemera n'ibivugwa n'inyandiko z'iyobokamana zigaragaza ibitangaza by'Uhoraho nta gushidikanya ko ari benshi, ariko nanone nta kabuza hari n'abemera ibyo babanje kwinjiza mu bwenge bwabo bwa muntu bitakwinjiramo, ubwo kubyemera bikaba bitakibaye. Gusohoka burundu muri Egiputa ni kimwe mu bice by'ingenzi cyane mu nkuru yo kuva cyangwa se y'Imuka Misiri cyangwa se Exode, kandi ni nacyo gice gikomeye gusobanurira umuntu ukuntu byagenze. Uretse kuvuga ko ari igitangaza cy'Imana, Imana yakoze nk'ikimenyetso cy'uko Abayisirayeli bagombaga kubona ko koko uwabahamagaye akabakura mu buretwa yariho kandi akaba atarabakinishaga, bamwe mu bahanga ntibihanganiye kuguma mu gihirahiro bashakisha byinshi biherekeza iyi nkuru kugira ngo bimurikire abayumva muri ibi bihe byacu. Muri aba bahanga harimo Abanyamerika babiri bemeje ko bashobora gusobanura neza uko ibintu byagenze ndetse n'aho byaba byarabereye nyaho nyuma y'imyaka 300 ishize. Bamwe mu bashakashatsi bakoze ubushakashatsi imbere y'aba Banyamerika bemezaga ibyo Bibiliya ivuga ko Abayisirayeli bambutse inyanja itukura, ariko ko impamvu yo kumoka kwayo kwatewe n'imiyaga ya tsunami yaba yaraturutse mu burasirazuba igatera amazi kujya ku mpande ziteganya. Uko byamera kose ibintu byashoboraga gusobanuka neza hatajemo izindi mbaraga zidasanzwe. Aba bahanga b'Abanyamerika bo bakoze ubundi bushakashatsi n'uwitwa Carl Drews ndetse n'uwitwa Waking Han nabo muri kaminuza ya Colorado bo ntibemeranyaga n'ibyo ngibyo. Bavugaga ko ibi byaba byarabereye mu ruzi rwa Nile aho kuba byarabereye mu nyanja itukura. Ahagana ku gasongero k'uruzi rwa Nile mbese aho rwirohera mu nyanja ngari ya Mediterane hari ibyo bita Delta du Nil gihuza ubutaka bwa Misiri ndetse n'ubundi butaka bwo ku ruhande rwa Israel. Aha hari ahantu aba bahanga bemeza ko hafite ubujyakuzimu butari bunini cyane, bikaba bishoboka ko ku munsi wo kwambuka kw'Abayisirayeli aho hantu hibasiriwe n'imiyaga yatumaga bagerageza kwambuka baterengewe n'amazi. Iki gitekerezo cya Carol Drews ndetse na Waking Han cyasaga naho kitari gishya cyane kuko hari abashakashatsi b'Abarusiya bari baratangaje ko bavumbuye teori igendanye n'iteganyagihe yemeza ko iyo umuyaga ukomeye cyane uhushye mu buryo bukomeye ku mazi magari yaba umugezi, ikiyaga cyangwa se inyanja ngari ushobora gutera imbaraga zijyana amazi iburyo bwawo mu gice giherereye mu majyaruguru ya Ekwateri aribyo bita Hemisphere North, cyangwa se izo mbaraga zikajyana amazi mu bumoso bwawo mu gihe byaba bibereye mu gice cyo munsi ya Ekwateri aricyo bita Hemisphere Sud. Ibi iyo bibaye nibyo abahanga bita mu Cyongereza wind set down, nibyo abahanga batekereza ko byaba byarabaye muri Egiputa mu myaka 300 ishize kugira ngo ubwoko bw'Imana bwambuke
muri ibi bihe mu Bufaransa hari ubwo fenomene nk'iyo igibaho ariko ntigaragare cyane kuko imbaraga z'imiyaga yo mu burasirazuba ziba zitari nyinshi gusa ngo iyo byabaye ikigero cy'amazi y'inyanja kirazamuka uko inzego ziteganya gihe Meteo France zibitangaza ibigo hari nubwo bituma uruzi rwa Rhone rwuzura kubera imiyaga gusa ariko ibyo abahanga b'Abanyamerika bavuze ko bishoboka ko Abayisirayeli baba barambutse uruzi rwa Nili aho kwambuka inyanja itukura bisa naho bihura n'ibyo umusirikari w'Umwongereza ukomeye yabonye mu kinyejana cya 19 ahitwa Menzale aho Nili yirohera mu nyanja ya Mediterane uyu musirikari avuga ko akibona ibyo yabonye yahise atangaza ko bisa n'ibyo Bibiliya ivuga mu kuva cyangwa se yimuka Bisiri yatangaje ko umuyaga ukomeye wari wahushye cyane kandi igihe kirekire bituma amazi yo muri ako gace kitwa Menzale atandukana ku buryo bugaragara ku buryo abantu bashoboraga kwambuka n'amaguru humutse nta kibazo bahereye kuri ubu buhamya bw'umwofisiye w'Umwongereza ndetse n'ibigaragazwa na meteo zo mu Bufaransa n'ahandi hegereye aka gace abashakashatsi b'Abanyamerika basuzumye neza ubujyakuzimu bwa Delta ya Nili banabugereranya n'ubw'inyanja itukura basanga mu nyanja itukura hari ubujyakuzimu burebure cyane ku buryo bitakorohera umuyaga uwo ari wo wose gukora bimwe twise wind shutdown no kuvuga kuba umuyaga wahuha ugatuma amazi acikamo ibice aba batangiye gushaka niba hari ahantu hari amazi afite ubujyakuzimu bugufi muri aka gace ku buryo fenomene yitwa wind shutdown yaba yarahabereye ku buryo bworoshye basanga ahatazirwa ku kiyaga cya Tanis ariho ibi byaba byarabereye iki kiyaga cyitwa Tanis ni nacyo izindi nyandiko zimwe na zimwe zitazira izina rya Menzale nyuma y'ubushakashatsi bw'aba bahanga aribo Carlo Cruz ndetse na Waking Han bamwe mu bakora ihindura ryandiko bavana Bibiliya mu ndimi zimwe bayishyira mu zindi basigaye bavuga kwambuka inyanja ya Jonks cyangwa se inyanja ya Rozo ariko ntibavuga inyanja itukura byerekana ko hari ugukeka ko koko ibyabaye bishobora kuba byarabereye ahandi hatari mu nyanja itukura izo nyito za Jonks cyangwa se Rozo ni zimwe mu zigaragara nanone mu nyandiko z'Abaheburayi baba bagerageza gusobanura imvugo yitwa Yam Saf ivuga aho Imana yakoreye igitangazo gikomeye mu bindi gukura ubwoko bwayo muri Egiputa ibujyana mu gihugu cy'isezerano inyandiko z'Igiheburayi zikoresha inyandiko yitwa Yam Saf bisobanura kwambuka inyanja itukura ari naho benshi mu bemera idini y'Abaheburayi cyangwa se Judaisme bavuga ko bakomora idini yabo n'imyemerere yabo ahantu byaba byarabereye ariho nyine hatazirwa Yam Saf bihindurwa mu zindi ndimi bigahinduka Mer de Jonks bitandukanye na Mer Rouge cyangwa se inyanja itukura ubushakashatsi n'iteganya ry'ikoranabuhanga byerekanye ko agendewe kuri teori ya wind shutdown ariyo twasobanuye hejuru niba umuyaga wo mu burasirazuba ufite umuvuduko w'ibirometero 100 ku isaha ushobora guhuha amasaha arenga 12 bishobora gutera icyuho mu mazi kingana n'ibirometero 3 by'uburebure n'ibirometero 5 by'ubugari n'ubujyakuzimu bwa metero 2 icyo cyuho ngo gishobora kuba nk'icyambu cyashoboraga kumara amasaha n'ibyibura kugira ngo abantu babashe kwambuka nubwo ariko abashakashatsi benshi bakomeje gushidikanya ku kuba Abayisirayeli baba barambutse inyanja itukura koko cyangwa se ari ahandi baba barambukiye undi muhanga w'Umunyamerika witwa Ron Waltz yatangaje ko yakoze ubuvumbuzi bugomba guhindura imitekerereze y'abantu cyane cyane abo ngabo bahakana cyangwa se bagashidikanya ku gitangaza Imana yakoreye ku nyanja itukura ubushakashatsi yakoze mu kinyejana cya 20 Ron yemeje ko yakoze ubucukumbuzi bwa arkeoloji bwemeza neza neza kibyabaye byabaye koko kandi bikaba byarabereye ku nyanja itukura mu buvumbuzi bwe yemeza ko mu nyanja itukura hari agace kadasanzwe kameze nk'ikiraro kiri munsi y'inyanja gihuza inkengero ya plage yahitwa Nuiba muri Egiputa ndetse n'inkengero zo mu gice cy'igihugu cya Arabia Saudite hirya y'inyanja ibi Ron Holt yabivumbuye akoresheje icyitwa detection par les ondes sonales ndetse avuga ko bishoboka ko icyo gisa n'ikiraro kiri munsi y'amazi y'inyanja yitukura cyaba cyari gisanzweho ariko Imana ikaba yarategetse amazi cyangwa se igatera imiyaga itegeka amazi kugikinguruka kugira ngo Musa n'Abisirayeli bari hagati ya 2 na 3 miliyoni bagiceho bemye Bibiliya ivuga ko nyuma yo kwambuka inyanja amagare y'abasirikari ba Farawo nayo yabakurikiye ariko Imana ikaza gusubiranya amazi maze abanyamisiri bose bagapfa barohamye Ron White yagize amatsiko yo kureba mu bujyakuzimu bw'inyanja muri ako gace yaketse ko ariho Imana yanyujije ubwoko bwayo maze asanga arimo byinshi bitangaje uyu n'ikipe ye bavumbuye umubare munini w'ibiziga by'amagare ibisigazwa by'amagare amagufwa y'abantu menshi ndetse n'ayo amafarasi kandi byose byagaragaye kuva mu nkengero za Nuweiba mu Misiri ndetse no hafi y'inkengero zo muri Arabia Saudite ziteganye na Nuweiba bisobanuye ko ibyabaye Nuweiba bigomba kuba byarakomeje mu nzira igana muri ako gace gateganye na Nuweiba ko ku yindi nkengero muri Arabia Saudite
kuva mu gihumbi kimwe na 1987 Ron yaramaze kubona ibiziga bitatu by'amagare yemeza ko byanga bikunda ari byo kubwa Farawo ariko byinshi byari byaratonzeho urububi na za arge twatumye ubuzima dusa n'utumera tuba munsi y'inyanja kubera igihe kinini byari bimaze munsi y'inyanja mu magufwa y'abantu bakuyemo harimo igufa ryasuzumwe n'impuguke zo muri kaminuza ya Stockholm zemeje ko ari gufa ry'umuntu koko kandi iyo gufa ikaba ryari ryo kwita ko ry'iburyo ari ryo bita femur uretse ko ukurimenyera imyaka ryari rimaze bimwe twita datation par carbone 14 byagoranye kubera iyangirika rikomeye iryo gufwa ryagiriye munsi y'inyanja n'imyaka rimazemo nanone ariko mu nyumba kimwe na 1978 uyu muhanga witwa Ron akigera ku nkengero za Nweiba yasanze igisa n'ikirango kibumba gisa nk'inkingi cyari cyanditseho inyandiko ariko zarasihomye ku buryo bitashobotse kuzisoma yabyitaho kugeza igihe mu gihumbi kimwe na 1984 ubwo yavumburaga indi nkingi isa niyo yabonye muri Nweiba ariko yo ikaba yari iri mu nkengero z'inyanja itukura muri Arabia Saudite inyandiko zo kuri iyi nkingi ya kabiri zo zaragaragaraga neza ku buryo byahise bisobanura impamvu yo kubaho kwazo izi nkingi ngo byari nk'ikimenyetso umwami Salomon yashyize ku nkengero zombi z'inyanja itukura mu rwego rwo kudasibanganya ibimenyetso bihoraho biranga igitangaza Imana y'abasokuruza be aribo Isaka na Yakobo yakoreye ubwoko bwa Isirayeli muri rusange aha niho haturutse izina Yamsuf inkingi yo muri Arabia Saudite yaje kurandurwa n'abayobozi ba Arabia Saudite bangaga ko hari abantu benshi b'abakerarugendo bashingiye kuri judayisme bazaga gusura iyo nkingi ifashe runini mu mateka y'abayahudi kandi abanyarabia Saudite nabo ntibakunde ko ubutaka bwabo buvogerwa n'abantu batari abayisilamu nyamara aho iyi nkingi bayikuye bahashyize ikindi kirundo cya beto kugira ngo bitazasibangane bivugwa ko abayisiraheli bambutse bagana muri Arabia Saudite ari naho Imana yaba yarahereye Musa amategeko yayo icumi ku musozi wa Sinai dore ko no muri Arabia Saudite hari yundi musozi koko witwa utyo uretse n'ibyo kandi hari ahantu henshi muri Arabia Saudite umuntu asanga ibimenyetso n'inyandiko z'igihe burayi za kera cyane ku mabuye cyangwa se inyubako za kera cyane ngibyo ibivugwa kwiyambuka ry'inyanja itukura cyangwa se ahandi abayahudi baba barambukiye benshi bavuga ko abahanga batangaza ko haba hari imbogamizi runaka zo kuba amategeko cyangwa se amabwiriza y'iteganya gihe ateganywa na siyanse y'iki gihe atarahuraga n'ibyari bihari ari nko kwikira igitabo agaseka kuko Imana nta kitari gukora kugira ngo ikize ubwoko bwayo bwari bwarasuzuguwe igihe kirekire kuba hari ibyaba bitangaje bidahura n'ibyo siyanse iteganya nta n'igitangaza cyaba kirimo kuko Imana itabikeneye amategeko ya fizike cyangwa se ubugenge kugira ngo ikore ibyo igomba gukora ni naha mpiniye mitze legende ya none wakoze kudukurikira nitwe Trezor Pierre Ndayisenga Red Blue JD